umusanzu w'umuhanzi umusanzu w'umuhanzi umusanzu w'umuhanzi n'uwo kubaka abantu umusanzu w'umuhanzi umusanzu w'umuhanzi umusanzu w'umuhanzi muze wubaka u Rwanda. Hari ikintu Imana igiye gukora u Rwanda. Mu gihe cyashize abahanzi nanjye ndimo ntabwo twigeze dufata umwanya nk'uwa Kizito bafite uyu munsi twishimye cyane kubera Kizito yadusuye, hanyuma icyo namwizeza nuko tumuri inyuma mu kubaka igihugu, twamenye yuko neza mbere yuko tugira icyo tuba turi abanyarwanda, mbere yuko tuba n'abahutu turi abanyarwanda. Kizito Mihigo Nyagasani akugororere mu ijuru, abamarayika bamanuke bagumigisha uzakomereza. Ibana kaye mupengenda yemera cyane nkurikije ibintu akora nk'iriya gahunda yagiye atangiza mu magereza. Nukuri ubona ubumwe n'ubwiyunge yarabutangiye impande zose, cyane cyane nko kuri bari abantu wenda bafunze, ubona yaragiye abagarura icyizere cyuko n'Imana ubwayo izagira ikibababarira. Monsieur Kizito, c'est toi qui as toujours de bons mots, on t'aime beaucoup. On t'oubliera jamais. Un bon message, merci de ta part. Wanuma wenziza, numa wenziza, wanuma wenziza, wini otkiwanire. I love you, Kizito! Muraho, my name is Timothy. I like to watch Umusaza Umuhanzi. Icyo tugusabye Mana nyir'ububasha n'ubushobozi, nuko twazongera tukabonana n'abacu mu bwami bw'ijuru. Muraho, nitwa Patrick Nyamitari, umuhanzi nyarwanda, nkunda ikiganiro Umusanzu w'umuhanzi. KMP numa y'amahoro, KMP nyenyeri y'urukundo, KMP muryango w'ubumwe, KMP kuri kubwiyunge, KMP ririmba, KMP curanga, KMP humeka amahoro, KMP sigaha, KMP byina, KMP utuzanira ituze. KMP turwanya ubugome, twimika ineza n'ubuntu, KMP twe ntiduhangana, KMP dukunda ubwumvikane, KMP ririmba, KMP curanga, KMP humeka amahoro, KMP sigaha, KMP byina, KMP utuzanira ituze. Numvaga ko Kizito ari umuntu ukomeye cyane utakwemera kwejyana n'abanyeshuri, ariko byashimishije. Benshi muri iki gihe cyangwa benshi mu rubyiruko bumva ko leta ariyo igomba gufata iya mbere mu kubakorera ibikorwa runaka. Twebwe nk'urubyiruko rero natwe tugomba kumva ko hari ibintu by'ingenzi twabasha gukorera igihugu cyacu. Ubwo rero twakurikiye ubu butumwa, twasanzwe ubu butumwa ari bwiza, bwatunejereje ndetse abatoya n'abakuru, byatunejeje cyane. KMP iratubwira amagambo
special ikintu ufite kihariye kiruta ibindi nuko bo banavuga mu ndirimbo. Mu gihe cyashize abahanzi nanjye ndimo ntabwo twigeze dufata umwanya nk'uwa Kizito afite uyu munsi, ahubwo yaba byashobokaga ngo bishobotse aho dukoresha ubukangurambaga bwinshi twitwaze n'abahanzi. Uyu munsi rero imbaraga z'umuhanzi nshaka kuvuga hano nuko umuhanzi ashobora gukiza cyangwa se akica nk'uko byavuzwe. Ikiza rero umuhanzi nka Kizito Mihigo uri kwisonga y'abandi bahanzi, ndibwira ko ari imbaraga ubu u Rwanda rufite. Uyu munsi rero duhamya ko abanyarwanda twaciye mu ifuru, twaciye mu ishuri rituma tubona icyo urukundo ari cyo koko. Us, we don't want a remix of our past. Our past is our past, it never change. We don't want a remix. Thank you so much. umusanzu w'umuhanzi n'uwo kubaka abantu, umusanzu w'umuhanzi, umusanzu w'umuhanzi, umusanzu w'umuhanzi nuze wubaka u Rwanda. I love you, Kizito. Twese Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania n'ibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Venez tous nous joindre, mettons-nous ensemble pour chanter la paix. Mettons-nous ensemble pour chanter la paix, la paix, que Dieu nous demande la paix, le souffle du monde. Twarebye icyo dupfana mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa. Twarebye icyo dupfana mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa. Amahoro, nitwa Mani Martin, aba ndi umuhanzi nyarwanda, aba nkurikira buri gihe ikiganiro umusanzu w'umuhanzi. Nitwa Nzayisenga Sofia, mwene Kirusi Thomas, wankuriye umwami wa Senderagura w'umunyampororo wa Muvunyi. Nkurikirana ikiganiro umusanzu w'umuhanzi. Bavandimwe mukurikiye radiyo Urumuri muri uyu mugoroba, muraho mbahaye ikaze mu kiganiro umusanzu w'umuhanzi. Umusanzu w'umuhanzi ni ikiganiro mutegurirwa kandi mukagezwaho na Fondation KMP. Fondation KMP ni umuryango w'amahoro wa Kizito Mihigo, washinzwe na Kizito Mihigo ubwe kugira ngo ubuhanzi bwe n'ubw'abandi bantu bifuza gufatanya nawe nabwo bugira uruhare mu kongera gusana cyangwa kubaka imibanire myiza y'Abanyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'andi mateka mabi u Rwanda rwanyuzemo. Muri iki kiganiro umusanzu w'umuhanzi, Fondation KMP tubereka ibikorwa tuba twakoreye hirya no hino mu byiciro bitandukanye by'Abanyarwanda. Ariko twanyuzamo tukamutumira n'abandi bantu nabo bafite umusanzu mu kongera gusana imibanire myiza y'Abanyarwanda. Nkuko mubizi rero, iki kiganiro kimaze iminsi kitabaho kubera ibibazo bikomeye Kizito Mihigo na fondasiyo ye twatambukagamo guhera mu mwaka wa 2014 kugeza uyu munsi. Gusa nanone muri minsi twibuka Kizito Mihigo,
fondasiyo KMP twasanze uburyo bwiza bwo kwibuka Kizito Mihigo, uburyo nyabwo bwo kwibuka Kizito Mihigo, kumuha icyubahiro akwiye no gukomeza umurage we, ari ugukomeza gusakaza ubutumwa bwe kandi dukomeza ibikorwa yasize muri fondasiyo ye. Ni muri urwo rwego fondasiyo KMP twatangije igikorwa twise Mihigo Tribute Day. Ni igikorwa ngarukamwaka, insanganyamatsiko y'umwaka iragira iti Kizito Mihigo inyenyeri y'imbabazi. Ni igikorwa kizaba mu minsi 3 kigizwe n'amasengesho na za misa zoroganije hirya no hino ku isi. Hari indirimbo zinyuranye abahanzi bari gukoraho zijyanye no kumenya Kizito Mihigo, hakaba n'ibiganiro bitandukanye hirya no hino ku isi. Ari nayo mpamvu uyu munsi ikiganiro umusanzu w'umuhanzi cyagarutse. Uyu munsi rero muri mugoroba turi kuganira ku nsanganyamatsiko twise igisobanuro cy'urupfu, ariko nanone tugaruka ku mbabazi muri rusange. Jewe wagezeho kino kiganiro nitwa Delphine Uwituze, nkaba ndi umuyobozi wa KMP Foundation nyuma yaho Kizito Mihigo atabarutse. Reka rero n'abatindiye mbagezeho abashyitsi nabatumiriye baratuganiriza mu byiciro bibiri. Icyiciro cya mbere kijyanye n'imitekerereze, imyumvire n'imibanire myiza. Ikindi cyiciro kirajyana n'imyemerere n'ubukristo. Reka mu mwanya buri wese agende yibwira abadukurikiye mu buryo burambuye. Murakoze, ndumva iby'ingenzi mwabivuze. Nitwa Philippe Basabose, ndi umunyarwanda utuye muri Canada. Mbanze mbashimire cyane kubera kuba mwaragize igitekerezo cyo gukora ikiganiro cyo gutekereza kuri Kizito Mihigo mu rwego rwo gukomeza no kwimakaza umurage we. Wakoze Delphine kumpa ijambo, kuko nitwa Dismas Kabuyi, ntuye mu gihugu cy'Ububiligi. Nishimiye rero kubana nawe muri iki kiganiro umusanzu w'umuhanzi, kuko nanjye numva binteye ishema kuko ndi umwanditsi w'ibitabo by'ikinyarwanda, kandi mu byo nandika nshishikazwa cyane no kureba mu bahanzi b'abanyarwanda ukuntu bagiye bagenda baduha impanuro. Ni muri urwo rwego nanditse igihonise ku nshuti yanjye Rugamba Sipiriyane, nagerageje kunobye by'umuziki cyane cyane ko asobanurira umunyarwanda, akatwereka indangagaciro zirimo, indangagaciro zitubanisha, zituma tuba abantu koko b'imfura nk'uko byakagombye kuba, nk'uko abakurambere bacu bifuje. Murakoze cyane. Murakoze cyane, turakakiriye. Faustin Kabanza, nawe wakwibwira abadukurikiye. Nk'uko Dismas amaze kubivuga, nanjye hari igihe rimwe na rimwe iyo bakunze fata agakaramu nkagira ibyo nakwandika, na gitari nanjye nayo iyo akazuba kareba ariko bitari cyane. Ndi umwe mu babyemera ba Fondation Internationale. Murakoze. Murakoze cyane. Ubwo rero tutayizimbye mu magambo, reka twinjire muri nsanganyamatsiko yacu. Wenda natangira nibaza cyangwa mbabaza kubera iki ikiganiro umusanzu w'umuhanzi uyu munsi turi kuganira ku gisobanuro cy'urupfu. Kubera iki igisobanuro cy'urupfu? Navuga ko impamvu ari uko turi kwibuka Kizito watabarutse, turi kwibuka Kizito witabye Imana, ariko tukanabihuza nanone ku ndirimbo ye yakoze, yanditse, yaririmbye, yise igisobanuro cy'urupfu. Ni muri urwo rwego rero tugiye kuganiraho, tukareba koko muri iyo ndirimbo mu gisobanuro cy'urupfu ni iki, ariko mu gisobanuro cy'urupfu yashaka kuvugamo iki. Turaza no gukomoza gatoya ku nyandiko imaze iminsi mike isohotse. Ni inyandiko yiswe Le défi de la réconciliation Rwanda, le cas de Kizito Mihigo, yanditswe na groupe Dialogue Inter-Rwandais, aho bagaruka nabo ku gisobanuro cy'urupfu mu nyandiko yabo. So ubwo rero twakomeza tuza nayo kwikomozaho. Ubwo rero reka ntangire mbaza ngo urupfu ni iki? Urupfu rusobanuye iki ku muntu, ku muryango asize, ku nshuti ze, cyangwa ku gihugu?
none se urupfu rusobanuye iki ku mukristo cyangwa kuri communauté y'abakristo, umuryango mugari w'abakristo? Wenda naho umwanya Dr. Philippe akagira icyo abitubwira. Urakoze cyane Delphine. Mbere y'uko nsubiza ikibazo ngaruka cyo ngicyo wavuze uti kuvuga kuri iyi ndirimbo igisobanuro cy'urupfu mu gihe cyo kwibuka Kizito Mihigo, ku bwanjye numva ari ikintu gikomeye cyane, kubera ko iyi ndirimbo mu gihe Masi yabivuze ni indirimbo iryoheye amatwi, ifite ibintu byinshi by'ubuhanzi biranga byiza, ariko noneho ni n'indirimbo bita ko ariyo yabaye imbarutso cyangwa ko ariyo yatangiriye umusaraba ya Kizito twashoboye kubona ku buryo bugaragara. Njye ntabwo nyemera ariyo ndirimbo Kizito yazize. Kizito we yararabisobanuye mu yindi ndirimbo avuga ati sindata urupfu bwarwo, ati ahubwo ndarusobanura kuko rutuma mbona icyiza cyiza nyuma y'urupfu buhoraho, ari naryo hame amadini cyangwa idini y'ubukirisitu ishingiyeho. Nta rupfu rwiza rubaho, bisobanuke. Hari ababyuririraho bakavuga ati yafashe impfu zose zishyira mu gatebe arazinga, bityo aba hari urupfu rudasanzwe rwitwa jenoside apfuje. Mpereye kuri ya mahame cyangwa ukuri kugenga ubuzima, navuga ngo nta rupfu rwiza rubaho koko. Utabyemera kereka ushaka yenda agahitamo mu zose zibaho urwo yapfa. Naho ubundi waba umugome yavuga ati uwo nguwo uvuga ko ari urupfu rwiza rubaho, ntabyo ndi buvuge, ariko ubundi yakamubwira urwo rwiza rubaho urakarupfa cyangwa urakarupfusha. Nta rupfu rwiza rubaho. Noneho rero ese impfu zose Kizito yavuze, ari urutewe na jenoside, ari urutewe n'intambara, ari urutewe n'indwara, ari impanuka, ibyo byose biri ku rwego rumwe? Ese yabishyize ku rwego rumwe? Oya, ntabwo ari byo yakoze. Urupfu ni kimwe nubwo turwanya, ariko rujyana n'ubuzima. Kizito we rero aho hantu yarahageze. Aho mvuga nti leta ndetse n'abanyarwanda muri rusange tutafashe umwanya ngo turebe iyo ntambwe ya Kizito, tuvuge tuti ese iyi ntambwe yateye hari ikintu yatanze, ese hari ikintu cyiza yagezeho? None se niba hari icyiza yagezeho, kuki natwe tutabigerageza ngo tubikore? Ahubwo aho kugira ngo dukore ibyo, tugakomeza ya nzira yo kwigisha ubumwe n'ubwiyunge bisa na teatire, ukagenda ugafata wa muntu wiciwe ukamuhuza n'uwamwiciye, ukagenda ukamara iminsi ubigisha, cyangwa se bamwe ukanabashyiraho imbaraga cyangwa uburyo ubu n'ubu bwo kubamanipira, warangiza uti mugende hariya muhoberane, tubafotore amafoto ajya aha n'aha, amahanga abone ko twageze kuri ibi n'ibi n'ibi, aribyo nita teatire y'ubumwe n'ubwiyunge. Aho reyerema gutekereza ubwo bumwe n'ubwiyunge bwunga abantu, butabashyizemo ibyo bice, butabashyizemo iryo pfunwe. Aho ngaho ni umwanya twabuze. Murakoze cyane. Dismas, wagira icyo tubwiraho wowe? Murakoze. Ntabwo byo Dr. Philippe bose amaze kuvuga, ariko koko urupfu
koko kibi koko iyo umuvuye nta cyabaze kirahagarara abamukundaga ntibongera kuba ariko none ubundi se atarapfa ku buryo abantu bamubura ntihari n'ubwo umuntu ashobora gupfa hari igihe hari indi imvugo mu kinyarwanda yitwa ngo kanaka yapfuye ahagaze umuntu akibaza ati ngewe nkibaza nti ese ubundi nk'ubu ngewe Dismas Kabura aha ngaha ndiho cyangwa ndiho niki se kigaragaza yuko ndiho ese sinaba narapfuye mpagaze nkaba ntabizi iyo rero mu kinyarwanda umuntu ngo yapfuye ahagaze ni ukumubwira ko mbese ari nk'umuntu utagifite iyo umuntu atagifite akamaro rero ntabwo aba akiriho kutagira akamaro rero bikatuma wenda natekereza niba usi wundi akamaro k'umuntu mu bantu ni akahe ntekereje rero mu buryo bwa gikristu akamaro k'umuntu mu bantu ni ukubakunda akagaragaza ibikorwa ni naho urukundo nacyo ni naho ni rwo mu by'ukuri ukwemera kwa gikristu gushingiye ku buryo bavuga bati kwa gikristu kudafite urukundo ni ukwemera kuba kwarapfuye kumva rero uretse n'urupfu rwo kugira ngo umuntu yarapfuye baramushyinguye umuntu udafite ibikorwa by'urukundo udafite ibyo bikorwa by'umuntu aba yarapfuye mu by'ukuri Kizito kuvuga urupfu cyangwa se umuntu mu ya ndirimbo yaririmbye yitwa Iteme niho abisobanura neza aho ageraho ko mu by'ukuri ngewe niko nyumva ko ubumuntu kuzi kugira impuhwe no kugira urukundo umva rero uretse no gupfa umuntu bakamubura ariko iyo umuntu atakigira impuhwe ngo niba habaye ibyago atabare afate umugongo wabigize yumve ko urupfu rw'undi rwo badafite icyo bapfana rumwibutse nibura urw'uwe bimutere agahinda ndetse anazinukwe cyangwa gutegereza kwica uwo muntu aba yarapfuye no mu rwego rwa gikristu umuntu utakigira impuhwe aba yarapfuye umuntu utakigira imbabazi aba yarapfuye umva rero urupfu koko ni ikintu kibi rwa urupfu rutuma umuntu azimira rwaba n'urupfu rutuma umuntu apfa ahagaze atakigira impuhwe atakigira imbabazi atakigira urukundo uko numva navuga urupfu mu yandi magambo murakoze cyane Faustin ndumva nawe ufite icyo utubwiraho urakoze Delphine ntago nza kugira icyo mbivugaho cyane kuko ndumva ko Philippe na Dismas mu by'ukuri dusobanurira urupfu icyo ari cyo cyane cyane banishingikirije igisobanuro cy'urupfu Kizito yagerageje kuduha njye mu magambo rero make navuga ko urupfu ari ibintu bibiri hari icyo Kizito yaruvuzeho ari cyo gisobanuro cy'urupfu tuza gukomeza kugenda twinjira hose hakaba n'ikindi gisobanuro cya kabiri nanongeraho nanjye twese dusanzwe tunazi bivuga ko urupfu ari nk'amafaranga hari umurimbyi umunyarwanda sinzi ntaza kugira umunyitsi yaragiye ati byara urupfu ni rubi ariko kandi nanone na Kizito niho asa naho mu by'ukuri ari bivuga aravuga ati urupfu ni ikintu kibi yewe urupfu rwogapfa n'umuhanga yumva uhore nawe yararutse ariko kongera Kizito bakavuga ati urupfu ni ikintu kiduhuza n'Imana ngo mu gihugu ko ari iki kugira ngo agaruke inyuma ndavuga nti undi muntu apfa nubwo hari igitutsi kigenda gisa naho gita n'agaciro ariko hakaba undi wagutuha akubwira ati nk'umusozi
uvuye ngo ntuzapfe urupfu turaza kugenda twinjira muri iyo ngingo y'igisobanuro cy'urupfu ko kugeza kano kanya uburyo we akumva nkamenya ko yabivugiraga cyane cyane aganisha kuri twebwe abanyarwanda nkavuga ibyo natwe ubu nibyo tunavuga kuba yahuye birumvikana turababaye ariko nkumva ko nanone dufite n'icyizere cy'uko mu rupfu abanyarwanda bagize mbere y'urupfu rwa Kizito mu rupfu rwa Kizito siyo hazashibukamo cya giti nakwita ko ari igiti cy'umukiro ese muri urwo rupfu muri izo we Nyarwanda tuzarongeramo agakiza nkumva n'abamagana urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi nta rupfu rwiza rubaho yaba jenoside cyangwa intambara uwishwe n'abihorera uwazize impanuka cyangwa se uwazize indwara abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi jenoside yangize imfubyi ariko ntikanyibagiza abandi bantu nabo bababaye bazize urugomo rutizwe jenoside abo bavandimwe nabo n'abantu ndabasabira abo bavandimwe nabo n'abantu ndabakomeza abo bavandimwe nabo n'abantu ndabazirikana urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi noneho rero ngarutse kuri cya kindi cyo kwibaza ngo ese abishe Kizito cyangwa batumye yicwa barishimye cyangwa barababaye nubwo ntazi ikiri mu mutima wabo ariko navuga ko bishimye kubera ko nicyo bari bagamije kumwica ntabwo bamwishe ari impanuka kuva mu 2014 afungwa tuzi uko byagenze kugira ngo afungwe hari ibyabibanjirije hari uwamutanze arafatwa arafungwa
byabikurikiye byose ndetse n'ibyabanjirije uko gufungwa akajya mu munyururu tukabona ko agiye mu munyururu birazwi yarabyanditse ibyabikurikiye kugeza yicwa nabyo twagiye tubibona uburyo yishwe nibwo tutabizi byose ariko hari ibyo tuzi aho ngaho rero ntabwo wavuga ngo uwamwishe yarababaye kuko yageze ku cyo yashakaga gusa wavuga uti ubugome cyangwa inyungu mbi zituma umuntu yica undi zituma umuntu yica umuntu nka Kizito ni bimwe Kabanza yavugaga ati ni ubuswa ni ubwenge buke burya nta bugome buri mu bwenge noneho rero ese Kizito ibyo yatwigishije bishobora kunga abanyarwanda ese urupfu yapfuye bishobora kunga abanyarwanda birashoboka ibyo yatwigishije byo byagiye bigaragara aho muri gereza yarari yahuye n'abantu harimo n'abakoze jenoside baraganira bamwumvisha ububi bw'ibyo bakoze barabwemera banavuga yuko bumva batazasubira muri uwo mutima yenda umuntu yakwibaza atetse koko nibyo cyangwa si byo simbizi ariko niko bamubwiye ariko burya ikiremwa muntu niko kimeze nta hantu habi umuntu agira adashobora kuva noneho rero tugiye ku bibi Kizito yakorewe uburyo yapfuye ese bishobora kunga abanyarwanda cyane iyi myaka rero ntavuze n'iyi myaka duhereye ku mateka yose y'abanyarwanda ari aya vuba ari n'aya kera ibibi abayobozi bagiye bakorera abanyarwanda cyangwa bagiye babakoresha ngewe ndagenda mbona ibimenyetso uyu munsi bitwereka ko abantu bamaze kubivumbura kandi bamaze kubirambirwa yenda ni nacyo twari dutegereje nk'abanyarwanda ngo umunyarwanda wese abone ko ubutegetsi iyo bukoze ikibi iki n'iki cyangwa iyo bumukoresheje ikibi iki n'iki bumubeshya ko ari we burengera ari we bukorera ko buba bumubeshya icyo kintu turiho turakibona n'umuntu wishe Kizito uyu munsi ntashobora kumbwira ko yishe Kizito kugira ngo andengere cyangwa arengere uwo ari we wese avuga ko ari mu ruhande rwa Kizito bivuga uko biri nta muntu wambwira ngo nishe Kizito kugira ngo ndengere abatutsi oya kuko Kizito ntabwo yari icyago ku batutsi Kizito yari umuririmbyi Kizito yari umuntu wigisha ubumwe wigisha amahoro wigisha urukundo anyuze muri KMP kumwica rero nta kintu na kimwe bizaniraho inyungu umunyarwanda icyo kintu rero kukibona abanyarwanda tukamenya ko tugomba koroherana tugomba kubana niyo tutaba dukundana burya gukundana ni inema ariko kubahana no koroherana ni inshingano kubera icyo ari inshingano amateka y'u Rwanda atwereka ko umuntu wese urenganije undi wishe undi uhutaje undi yabishaka ko nabwo ahantu bugeze hari ibyo bwagombye kuba bwarakoze ku bundi buryo icyo kintu twagombye kugishyira mu mitwe yacu tukamenya ko gukorera undi neza nanjye bimpa amahoro ko kurenganya undi nanjye bimbuza amahoro niyo bitayambuza ako kanya ariko ku buryo burambye nanjye bimbuza amahoro
hari uriya muririmbyi umenya nigeze kumuvugaho nkuru nziza, hari indirimbo avugamo ngo amahoro aramye n'aya bose. Ntushobora kuvuga ngo ngewe nzagira amahoro ariko ndayabure amahoro yanjye asugire, ntabwo bishoboka. Ushaka kwibeshya ko uyu munsi asugiye, ko ejo asugiye, ariko ejo bundi n'ejo bundi buriya ntabwo bizakunda. Icyo rero amateka yacu na parukuru ya Kizito, haba mu byo yigishije, haba mu buryo yabuze ubuzima bwe, tubitekerejeho icyo kintu twagombye kugishyira mu mitwe yacu tukanagiharanira. Niba atari ukwizimba mu magambo, ngarutse kuri ako kantu Dismas bakavuze ko ubuzito, iryo jambo ubuzito ryaje bwa mbere mu kanwa k'abantu batukaga Kizito, ariko iryo jambo uwashaka gukomeza umurage wa Kizito yarigira irye, ntabwo bikiri igitutsi, ahubwo ni ikintu cy'agaciro. Kandi abantu benshi batari bazi Kizito nk'uko wabivuze, kuva Kizito yapfa cyane cyane ubu ngubu babaye abazito, kandi njye navuga ngo niyo bigitangira. Ikindi nakongeraho mu mbabarire niba atari ukomeza kwizimba mu magambo, Mutese ubu ngubu hari amasomo leta yabayakuyemo, mfite ubwoba ko ntayo. Impamvu mvigiramo ubwoba ni iyihe? Nuko inzira zanyuzwe mu kugira ngo bahemukire Kizito kugeza naho bamwishe, habanjemo kumuha iyindi shusho, kumugira uwo atari we, kumugira umwanzi, kumugira icyago. Ese uyu munsi byararangiye? Ntabwo byarangiye. Sinzi niba uko muri hano mwese mwarakurikiye videwo y'uriya mudamu witwa Ivona, ibintu yavuze n'uburyo byakiriwe. Hari abantu, kandi atari abantu b'abanyamahanga, kandi atari abantu bari kure y'ubuyobozi bw'u Rwanda uyu munsi, mwumvise ibyo bamuvuzeho. Baravuze bati ni umuntu upfobya jenoside, uhakana jenoside, nk'uko ba Kizito babikoze, nk'uko ba Karasira babikoze, nk'uko Kanaka bikora. None se Kizito ko tuzi uburyo bamwerekanye kugira ngo bashobore kumukorera ibyo bamukoreye, Karasira ko tuzi ibyo bamukoreye kugeza ubu, ko tuzi angoisse bamushyizemo, niba n'uyu munsi uvuze ibyo abona ko bidakwiye gukorwa bamushyira muri ako gatebo bashyizemo abo bandi, twakwemera gute ko ibyo ngibyo byabaye kuri Kizito hari isomo babikuyemo? Delphine, sinzi niba wenda ari igihe rugiye guha ijambo, ariko mbabarire ndahita nunganira gatoya ibyo kandi ari byo Dismas yavuze, ari nibyo Philippe maze kuvuga. Ndibaza ko birumvikana ku bijyanye na Kizito n'umusanzu we, cyangwa se sinzi niba nabyita umusanzu, numva ari amagambo adahagije, n'uruhare rwe ruganisha ku gutanga ubuzima kugira ngo abanyarwanda twiyunge. Dismas yavuze ati ibyo bizaterwa n'abanyarwanda icyo bazahitamo. Sinzi niba hari amahitamo tugifite, twagiye tugerageza tugaragaza kuva kare ngo turagerageza gutanga igisobanuro cy'urupfu, wenda sinzi niba hari n'uzanakibona, na Kizito yari yagerageje mu buryo bwe, ariko ngewe nakwemeza ko nta mahitamo tugifite. Twaba duhanganye n'ikinyoma cyitwaje intwaro, wenda twe twitwaje ukuri kwambaye ubusa, twaba se bimeze gute? Ariko nge nibaza yuko yewe ndavuga ngo n'icyo kinyoma niyo cyaba cyitwaje imbaraga zingana iki, nacyo ubwacyo cyagombye kubona ko kigomba gupfa, kuko mpamya ko ikinyoma ntaho gishobora kuba cyakomeza kugera ko ari ikinyoma nyine. Nanaganisha wenda no ku byo Philippe yaravuze, byaba bibabaje nubwo aduhaye ingero avuga ati n'abatumye Kizito anyura mu byo yanyuzemo byose kugeza igihe apfiriye, Philippe akaba asanga yuko batikosora mu ngero, koko tubona ntabwo bikosora. Ahangaha sinzi niba wenda
nihutiye Delphine mu kuganisha ku musozo ariko ngewe numva ko ngewe nabanganisha ku musozo ku giti cyanjye mvuga inti burya nta muntu nubwo twavuze urupfu nta utarutinya n'abatumye Kizito anyura muri ziriya nzira batinya urupfu babaye batanarutinya abana babo bararutinya cyangwa bazarutinya none se mwa bantu mwe murashaka kunyumvisha yuko abatumye Kizito anyura muri ziriya nzira kugeza ageze ku rupfu murashaka kumbwira ko bifuza gukomeza kubona abanyarwanda bicana nabo ubwabo bapfa cyangwa se kubyifuriza abana babo baramutse babyifuza batyo rero inama nabagira nababwira nyamara mw'abantu mwe ni mwikosore nababwira nyamara mw'abantu mwe ni muhinduke ahangaha wenda mumbabarire ntabwo nigisha ijambo ry'Imana hararyigisha kandi banarizi kundusha ushatse waryigisha nawe uri umukristo ariko aho ngaho niyo twaganisha ku bumuntu busanzwe nk'uko tunibuke no mu ndirimbo wenda twibagiwe no kugira icyo tubivugaho aho Kizito avuga ati nyamuneka twibuke yuko kandi ni ngombwa ndi umuntu izajya inabanziriza ndi umunyarwanda niyo yanabanziriza ndi umuzungu cyangwa ndi umuhinde cyangwa ndi iki nkanavuga rero n'abo bantu nabo batubiye Kizito anyura muri ziriya nzira kugeza apfuye cyangwa bamwishe nabo ni abantu nkababwira niba badatekereza ko ari abantu bo nibatekereza ko abana babo ari abantu kandi ko mu by'ukuri tubakunda nk'uko mu by'ukuri dukunda abavandimwe bacu bose b'abanyarwanda nkababwira rero nkaba nakwizera ko kandi bishoboka yuko kugira ngo u Rwanda rw'ejo kuko urwo rupfu twararurambiwe urwo rupfu twararuhaze urupfu rwadutwaye ababyeyi rukadutwara inshuti rukadutwara navuga ni natwe wenda twarucikiye twarugeze mu menyo hano muri twe kuko turi bane ndazi neza ko wababaza turupfu warucikiye warucitse ugeze he ndibaza ko muri twe hatabura uvuga uti ngewe rwari rwamize ruranduka yewe nabo bandi tuvuga bashyize Kizito hariya nabo ubwabo abenshi muri bo rwarabarutse nkaba nababwira nti rero nabo niba batwumva sinshidikanya ko batwumva bakwitekereza bagatekereza abana babo bagatekereza u Rwanda rw'ejo hazaza ari nabyo Kizito yaharaniye kugeza ku munota wa nyuma ngiye nkanavuga inti yewe amaraso ya Kizito ntabwo yakagombye kugerekwa ahandi ari naho nanasoreza mvuga inti ese nsubiza cya kibazo cyawe Delphine ndagisubiza bwa nyuma nyine nabanje gusa naho nishingirije kuri izo ngingo ese urupfu rwa Kizito ruzunga abanyarwanda ngewe nta nubwo mbica ku ruhande ngo ngoragoza singoragoza kuko ntekereza ko nta mahitamo yandi dufite yego ruzabunga cyangwa se rugomba kubunga nanjye nizera ko urupfu rwa Kizito kandi ndumva nanabihamya ruzunga abanyarwanda kubera ko ubwabyo n'indirimbo ze ubutumwa buri mu ndirimbo ze mu bihangano bye ubwabyo turamutse tubikurikije nk'uko nawe ubyigishaga yabaye urugero rw'ibyo yigishaga akaba muri ubwo buzima akarangwa n'izo ndangagaciro dukangurira kuturanga turamutse tugendeye cyane nimba koko tumukunda nimba koko twarababajwe n'urupfu rwe twarababajwe no kumubura ariko noneho tukagaruka abantu benshi bagira nka Dismas yabigarutseho ko yataza kwitaba Imana ntabwo yari kumumenya njye ntekereza yuko ibyo byose rero turamutse noneho dusubiye ku butumwa bwe hari abantu benshi nemera ko bamenye Kizito kubera amaze kwitaba Imana bagasubira inyuma bakajya kumva ibihangano bye ubutumwa burimo baramutse babugize ingiro izo ndangagaciro nyine zikaba izabo ntekereza ko ubumwe ubwiyunge
cyane aratukangurira kubabarira kugira ngo tugere ku bwo bwiyunge ntekereza ko byashoboka wenda mbere ko tugana ku musozo nari nabwiye ko turi buze kugaruka no kuri inyandiko yasohotse hashize iminsi isohotse ni inyandiko yiswe le défi de la réconciliation au Rwanda le cas de Kizito Mihigo nk'uko nabibabwiye rero ni inyandiko yanditswe na groupe yitwa Dialogue Interrwandais navuga ko ni groupe y'abanyarwanda ni itsinda ry'abanyarwanda rikorana n'umuryango association yitwa BIPAX ikorera mu Bubiligi donc ni association y'Ububiligi ifite isoko mu ya Katolika iyo groupe rero ry'itsinda ry'abanyarwanda ryashinzwe muri 2012 donc rishingwa ririmo abanyarwanda n'ababiligi banditse ari inyandiko bagiye bakora zitandukanye hari banditse kuri ndi umunyarwanda nkuko kitabigarutseho cyane muri ino ndirimbo igisobanuro cy'urupfu ndi umunyarwanda agaruka ko mbere yo kuba umunyarwanda tubanze tuba abantu so ubwo bakoze inyandiko ni umushinga wa leta uvuga ngo kuri ndi umunyarwanda duvureho abantu benshi babaziho bongera none hari indi nyandiko bakoze bagaruka ku bwiyunge mu Rwanda naho bagarutse cyane kuri fondation KMP cyangwa bareba ibikorwa Kizito Mihigo yakoze abinyujije muri fondation KMP donc ariko noneho hari inyandiko yasohotse noneho twakangurira abanyarwanda gusoma aho bagarukaga no ku buzima bwa Kizito donc ibikorwa bye urupfu rwe donc n'umurage asigiye abanyarwanda ndetse n'isi yose ubwo nagira ngo rero nongere nibutse abadukurikiye ko iyo nyandiko bayisoma natwe kandi tuzagerageza kuyinyuza kuri social media zacu kugira ngo abanyarwanda n'abandi bantu bose babashe kumva icyo donc ikikubiye muri iyo nyandiko. Reka twumve icyo Padiri Apollinaire Ntamabyariro uri muri Canada twumve nawe icyo abivugaho uka abibona ku bijyanye n'igisobanuro cy'urupfu urupfu n'iki yakatumutega amatwi. Ntabwo byoroshye cyane kuvuga kuri Kizito cyane cyane mbiganisha umurongo wo gutanga imbabazi ariko mfatiye kuri iyi ndirimbo igisobanuro cy'urupfu nk'uko yavuga mu gitabo cyabo akwindemo igisobanuro cy'urupfu ariyo rero yabaye nk'intandaro yo gufungwa kwe n'ibyago byagiye bikurikiraho. Ariko burya uwasobanukiwe urupfu aba yamaze kumva byose aba yasobanukiwe n'ibindi byose. Ikibazo ukuntu atangira indirimbo umuntu yumva ko Kizito yasobanukiwe n'urupfu koko azi ko nta kibi gishobora kubaho kirenze urupfu muri ubuzima bwo muri iyi si. Ibyo kandi nibyo kuko burya ikintu cyose gitera amatage kiba ari ikintu kibi. Noneho utekereza rero gutandukana n'umuntu uzi ko nta n'ahandi ushobora kongera kumubona muri ubu buzima kuvuga ngo ni ikintu kibi cyane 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 ko buri wese aba atekereza ariko atazi n'ikizakurikira inyuma y'aho ngaho. Kizito yararwumvise yumva ko n'uwo bwose ari ikintu kibi cyane kuruta ibindi byose nyamara ko bimeze nko kuvuka. Umwana uri mu nda yajya kuvuka ntabwo abazi iyagana nta n'abazi ikimutegereje. N'umuntu uri muri iyi si nawe ameze nk'uwo mwana uri mu nda nyine ya nyina ntabwo tuzi igikurikira nyuma y'ibi ngibi nyamara uwamaze kumva ko ubuzima bukomezana nyuma y'ubwo muri iyi si igikurikiraho nyine nuko yumva agomba kwakira iyo nzira ariko ntibigarukire kwakira inzira gusa ahubwo bikajya no kwakira bagenzi be no kurushaho kubumva no kumva iyagana. Niyo mpamvu rero Kizito muri igisobanuro cy'urupfu amaze kurwumva yemeye ko urupfu ruduhuza. Urupfu ruraduhuza kandi nibyo kuko wabishaka utabishaka uzarunyuramo kuko uwanze gupfa yanze no kuvuka. Niba urupfu ruduhuza nibyo atubwira ati rwaba urupfu rw'uwishwe na jenoside wishwe n'intambara wazize urugomo rutishwe jenoside ati
amaherezo byose ni ugupfa, kandi ariko cyane cyane si no muri uwo murongo gusa wo gupfa, ahubwo uwapfushije buri wese abyumva nyine nk'uwapfushije. Ni ukuvuga ngo yaba uwapfushije muri jenoside yakorewe abatutsi bari mu Rwanda, yaba uwapfushije mu bwicanyi bwabanje cyangwa bwakurikiyeho, yaba uwapfushije mu ntambara zindi, yaba uwapfushije kubera impamvu z'uburwayi cyangwa agisida n'ibiki byose, uwapfushije abyumva nyine mu kababaro ke. Ni nayo mpamvu kugira ngo ushobore kumva akababaro kundi ugerageza kwishyira mu mwanya we, ukavuga uti ngiye koko narapfuye, nibyo avuga nyine, jenoside yangize imfubyi inkishyura umupapa, ariko hari n'abandi bagizwe imfubyi nabo n'ibindi, nishyize mu mwanya wabo nakumva akababaro ngewe mfite, nkumva ko n'abari akabo. Bivuga ngo uwamaze kumva urupfu nta nubwo ashobora gutandukanya impfu, kuko arufata mu murongo w'akababaro abantu baba basangiye, cyane cyane abahuye n'ibyo byago by'urupfu aho baba bari hose. Icyo ni ikintu yumvise. Ariko hari ikindi, urupfu ruranaduhuza ku maherezo y'ubuzima. Ni ukuvuga ngo twavutse twambaye ubusa, wa mugani wa Yobu niwe ubivuga, tuzasubira mu nda y'isi n'ubundi kimwe. Ntawe upfa ngo avuge ngo ntagiye kuzamuka, cyangwa buri wese aca muri urwo rupfu, tukagira ukuntu rwongera kuduhuza. Urupfu ruduhuriraho nako, kuko ari irembo ngo rituganisha mu bundi buzima, niko Kizito biririmba muri iyo ndirimbo nyine. Icy'ingenzi rero ntabwo ari ugupfa, kuko ari wari urengana, ari uwagize nabi, ari uwicanye, bose amaherezo barunyuramo. Ikibazo rero ntabwo ari ugupfa, ikibazo ahubwo ni uko uba warabayeho mbere yo gupfa, ubwo nicyo gikomeye cyane, n'ikizavugwa nyuma yawe umaze gupfa. Uko wabayeho mbere yo gupfa, abantu bazavuga bati yewe uyu muntu yari gica, yari kabutindi, cyangwa bavuga ati yari intama w'Imana, yari umuntu w'Imana, yari umuntu muzima. Bivuga ngo uko wabayeho muri iyi si nibyo biha isura urupfu rwawe. Ukavuga uti urupfu rwose ni rubi, ariko nibura akurikiwe n'ibikorwa byiza. Mu gupfa kwe asize ibyiza byinshi. Noneho undi muntu rero w'umugome, twari n'umuntu upfa n'umurambo wo ugatuma abantu bacumura. Hari umuntu njya gushyingura, yari umuyobozi, yapfuye, n'abantu bakaza ngo kureba niba yaba yapfuye koko. Tekereza kugira nk'aho ngaho. Bisobanura ko uwo muntu uko yabayeho nyine yabaye umutwaro ku bandi, yava no muri buno buzima agasiga nyine inkuru mbi nyine musozi, nk'uko wa muhanzi Byumvuhore abivuga. Ikibazo ni ukuvuga ngo ubu ngubu nimba muri iyi si bazasigara bavuga iki? Ibyo nibyo bituma ari umujyanabi akenshi anangira umutima, akavuga ati n'ubundi nakoze ibi byinshi, n'ubundi bazavuga bibi, reka ndangiza. Ibyo ni igishuko cya shitani. Ngewe nk'umusazi uti ndabizi, umusazi uti nzi neza ko shitani ikoshya gukora nabi, ugakora nabi ari wowe, ariko amara gukora inabi ikanakoshya kunangira umutima ngo byarangiye, nta mbabazi n'Imana ishobora kumpa. Kandi nyamara ugomba kuvuga utoya, nta cyaha Nyagasani atababarira, ubwo ari uko bimeze nanjye ashobora kumbabarira, reka nce bugufi ngaruke. Aho kugumya kongera ibibi, ahubwo reka ndebe ukuntu nagabanya ibibi, n'imvugo bazamvugaho wenda izabe nziza, kubera ko hari icyiza nakoze. Aho rero niho nyine Kizito no gutubwira ko abo ngabo bose tugomba kubasabira, tugasabira abapfuye bazize izo mpfu zinyuranye, ahubwo tugasabira by'umwihariko abapfuye bahagaze. Erega burya nta muntu ushobora kwica undi atarapfa ubwe, aba afite ukuntu yapfuye ahagaze. Yezu niwe bitubwira mu ivanjiri ye, aratubwira ngo niba isi banze muzamenye ko yanyanze mbere. Ngo isi yabanje kwanga Yezu, niyo mpamvu ishobora kwanga nyine n'abandi bose bavuga inkuru nziza cyangwa bavuga ibyiza mu magambo meza nk'aya Kizito yakoreshaga, atwumvisha rero icyo gisobanuro mu by'ukuri cy'urupfu bijyana no gusobanura n'ubwo buzima bwacu bwa buri munsi. Ni urugendo rero. Kizito anatubwira rero ko yamaze kumva igisobanuro cy'urupfu, akatubwira ko gushobora kubabarira, aho niho hakomeye, gushobora kubabarira, akatubwira ati ntabwo ari ibya muntu. Gushobora kubabarira kuba yarabishoboye kimwe n'undi ushobora kubishobora, abikomora ku kwemera
muri Kristo. Amadini yose n'iry'abayahudi ririmo, uwakugiriye nabi ushobora kumwitura inabi. Ndabizi ko nyine abana bavuga ngo ijisho rihorirwa ijisho, iryinyo rihorirwa iryinyo. Umugira nabi, amarangamutima yacu ya kimuntu wumva ahita akubwira ko nawe ugomba kumwitura inabi. Ibyo ngibyo ni kamere yacu, biri mu byanditse mu maraso yacu, ko niba umuntu akugiriye nabi nawe uhita umugirira nabi. Igihe Yezu abwira Petero ati uwakugiriye nabi uzamubabarire inshuro 70 gukuba 7, nicyo yashakaga kumubwira ngo nimujya muri gahunda yo kugira nabi mwiturana inabi, muzabaho mwe cyangwa muzamarana, muzarimburana. Nacyo nyine byumvikanisha mu by'ukuri ko burya ijisho gukora mu ijisho, iryinyo gukora mu iryinyo, bigenda birema isoko y'inzigo izahoraho. Niyo ndwara mu by'ukuri abenshi mu Banyarwanda barwaye, niyo ndwara y'inzigo, gushaka gubangiye nabi nanjye nzagira nabi. None se naho umwana wawe nawe azagirirwa nabi, ubwo se bizarangira ryari? Agomba rero kugira ahantu haboneka abantu nk'abakristo bavuga batoya, ibi bintu nibihagarare, kuko inabi yose ikura indi nabi. Avuga rero ko izo mbaraga yazikomoye mu kwemera Yezu Kristo. Gushobora kubabarira harimo kwemera imbaraga zirenze izi za muntu usanzwe, kuko umuntu usanzwe ntabwo yabishobora. Kwemera Yezu Kristo ko bifite imbaraga zo kubabarira, bongeye gutanga ingero z'abantu batemeraga na Kristo. Umugabo Mahatma Gandhi, uriya muhindi usa nk'uwakoresheje cyane kwibohora utagize nabi, no violence active, no kwibohora ku buryo bugaragara ariko nta muntu ugiye nabi. Ntabwo yari umukristo, icyakora yageze ahantu ngo asoma Bibiliya yose arayirangiza. Amaze kuyisoma aravuga ati nkunda Bibiliya kubera ko ivuga icyo abakristo badakora. Rero ngiye gukora ibishoboka byose, ibyo nicyo badakora ngiye ngikora, ngishyire mu bikorwa. Akoresha Bibiliya ayishyira mu bikorwa, noneho bituma bohora umuryango we, bituma bohora n'igihugu cye cy'Ubuhindi, n'abandi benshi bakabigenderaho. Uwo ntabwo ari umukristo, ariko yumvise imbaraga z'ubukristo ziri mu ijambo ry'Imana. Turabizi ba Mandela vuga ati abantu batuzaniye inkuru nziza, turayumva twumva ko ariyo yo, katwe tuyikoreshe yo gukunda abantu bose, n'abatugiye nabi tubabarire. Imyaka 27 ari mu buroko afunzwe, yasohotsemo ahubwo aje nyine gushyira mu bikorwa iyo gahunda yari yariyemeje. Martin Luther King, uyu nguwo muri Amerika, ivanjiri niwe yamuyoboye. Avuga ati abayituzaniye yarabananiye, ariko nituyishyira mu bikorwa tuzibohora. Na Kizito rero nuko yabigenje. Ni ukuvuga ngo uwamaze kwemera Yezu Kristo abona ko hirya y'urupfu hari ubundi buzima kandi bwiza kurushaho bukomeza. Akumva aragomba kwakira imbaraga zo kubabarira, kuko burya kubabarira ni urutirigongo rwo kubana kw'abantu. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi. Nta rupfu rwiza rubaho, yaba jenoside cyangwa intambara, uwishwe n'abihorera, uwazize impanuka cyangwa se uwazize indwara. Abo bavandimwe aho bicaye baradusabira, abo bavandimwe aho bicaye baradusabira, abo bavandimwe aho bicaye baradusabira. Urupfu
nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi jenoside yangize imfubyi ariko ntikanyibagiza abandi bantu nabo bababaye bazize urugomo rutizwe jenoside abo bavandimwe nabo n'abantu ndabasabira abo bavandimwe nabo n'abantu ndabakomeza abo bavandimwe nabo n'abantu ndabazirikana urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira igana ikiza kiruta ibindi aha ndashaka gusa nk'utanga ubuhamya buto cyane uko Kizito nawe yari asobanukiwe n'urupfu rwe ntibyatangaje kubona umuntu abaho asobanukirwa n'urupfu rwe ukarwumva ni iki ntabwo njya muri detaye cyane ariko ni ikintu cyantunguye cyane kumva ko kitasobanukirwe uko ibyo yakoraga ntibigaragaza ko ibyo yakoraga yabyumvaga ibyo yigishaga yarabisobanukiwe kugeza n'aho yasobanuye igisobanuro cy'urupfu ariko akabaho asobanukiwe n'urupfu rwe byarantunguye cyane ni umuntu wakundaga ubuzima ariko nanone ni umuntu utarigeze atinya urupfu kabikomozeho gato kuko turi mu gisobanuro cy'urupfu Kizito rero bigeze kumubika muri 2016 bari muri gereza bavuga ko yitabye Imana noneho bingeraho nandi kwenda mugenzi wanjye wo muri fondation ariko binagera iyo mbigera no kuri famille ye ariko bibi bintu ubwo turakurikirana ubwo nabaye information nk'ubaye shoke ngira ikibazo umugenzi wanjye yahamagara famille kugira ngo akonfirme nimba ari byo koko baramuga ati nako twabyumvise ubwo famille igira vuba ibaza iravuga ati mwe mwihanganye tubaze kuri gereza twumva uko byagenze baravuga ati Kizito ni muzima yaravuye hano n'ubundi ari muri kakazi ke kumwe n'ubwiyunge yarazanye raporo Kizito ni muzima ubwo ariko abarita bamuhamagara aragaruka avugisha bamwe muri famille kugira bamenye kuko batuze bumve ko ari muzima ariko banamubwira ko nagize ikibazo ubwo yasubiye muri gereza yirukanka ajya mu gipango babitaba mu gipango aho babaga afata telefone arampamagara telefone yanjye ifitwe n'uwo mugenzi wanjye nagiye kongera kugarura ubwenge numva ndi kuvugana na Kizito ariko Kizito asa nk'umuntu usa gitunguye cyane ukuntu ngira ubwoba ngo yitabye Imana bimbabaza cyane niki yego birumvikana yarabyumvaga ariko none hambwa rero humura ndi muzima ariko kwihangana kuko nagize shock ikomeye birananira ariko nanone nkabivanga no kwishima ko numva ko katapfuye ubwo ariko byanga gushira ako kanya arababara cyane yewe aranarakara kugeza naho yambwiye ati ahubwo urampemukiye nimbaye desi kubona kumva yuko ukwemera kwawe gucagase sinzi uwabikomojeho ndumva ari Dr. Philippe yakomeje kukwemera kwa Kizito nibyo koko urupfu igisobanuro cy'urupfu yagihuzaga no kwemera yanabisobanuye ko igisobanuro cy'urupfu ijyanye no kwemera kwe ntago ireko zagambiriye kugira ngo abantu babisobanure babyumve nabi no kwemera kwe ubwo nibwo yambiraga rero tindababaye cyane kumva yuko utinya urupfu kumva yuko udafite ukwemera kwawe gucagase noneho arakomeza aranyinga ngo nihangane
donc ndeke kubabara ariko birananira none ageze hararakara ngo ati noneho birarangiye ngiye kubara rimwe kabiri gatatu n'utaraceceka ati ngewe ibyanjye nawe birangirira aha niwumva ukwemera kwawe kwarageze ku yindi level iri hejuru uzafate telefone mamagare kandi usabe imbabazi ngira ngo ni black kumva umuntu nk'uwo nguwo uri kuririra uri kubabara kubera we so aho gatangiye kukubwira gutyo numva no birancanga nibaza nimba ndi kubabara nimba ndi kwishima ntabwo byo kwishima se nimba ntabwo byo kurakara nanjye ariko noneho we abaseriye ngiye ari gukora mu kuvuga arabara koko rimwe kabiri gatatu ubwa gatatu nagiye kumva numva yagiye kuri telefone so nasigaye nibwo nagaruye ubwenge ndabona mbona ko bya bintu bisobanutse koko biri serious ubwo ariko mugenzi wanjye arambaza ati se bigenze gute ndamusobanurira ati rero gira vuba Kizito urabizi ko nta mikino agira umuhamagare aho gusaba imbabazi wirukanga ubwo nega ndamufashe telefone ndamuhamagaye nuko ubwo cyakoze mutamusaba imbabazi kuko ndumva nagomba kugiye gukora icyo yambwiye imbabazi arazima ariko arangije aboneraho umwanya no kunsobanurira igisobanuro cy'urupfu ariko nubwo rero bikomoje no mu kiganiro cya mbere akajya mbaza ariko se nakoje ni gute urupfu niki ndavuga urupfu ni ugupfa nyine no kwitaba Imana none se tuzagera ku Mana gute tuzagera ku Mana tumaze nidupfa none se ngewe ndamutse mpfuye nkitaba Imana nkajya kwirebera Imana ngiye nkajya kwirebera Yesu ibyo bintu ni bibi najye nkumva nibyo none se ntushaka ko nzajya kureba Imana nuko numva ko karantsinda reka nkubwire ni ikintu gupfa ni ibintu bisanzwe ahubwo noneho gupfa neza ni ikintu bwagereza gusobanurira gupfa neza ni ukuba usize inkuru nziza umusozi usize ibyo usize ukoze bizagira usigiye abandi bizabagirira akamaro bizabafasha nabo kuzapfa kuzajya heza banyuze muri urwo rupfu nyine ariko bakagera ku heza bakagera ku Mana ubwo rero arambwira ati rero ngewe nta kibazo binteye niyo napfuye umunsi ariko icyo nzi cyo nuko ngo ni urupfu ndarusobanukiwe kugira nzagera aho nshaka kugera ngomba kunyura mu rupfu ni ahita nabwira ati rero nahumura kandi ngewe ubwo nakoraga indirimbo ubwo ndagaruka kuri za mbabazi kuri yansanganyamatsiko yacu nibwo yanambwiraga ati rero umunsi nakoraga indirimbo nyiri imbabazi yarazitwanduje ni nabwo nagize revelation imbwira yuko ijuru ndihawe donc ni ukuvuga ngo nakoreye Imana bihagije ku buryo bwose ndisiko nzajya mu ijuru tubwo rero ndumva ari ikintu nimpfa ahubwo nimpfa nuzarire ahubwo nimpfa wakagombye kumva yuko yego birababaje nkuko byari kubabaje mu kanya agomba kumva ko nagiye aheza ni ibintu umuntu abavuga kwemera ariko ni ibintu nanone biba bisaba kwa kwemera koko bikuri hejuru impamvu yambwiraga ati ukwemera kwagomba kuba hejuru kugira ngo donc ubashe kumvira Imana no donc kumvira Roho Mutagatifu no donc gukorera kujya mu ijuru nuko yabisobanuriye numva ni ikintu gitangaje ariko nanone byaranyigishije byarankomeje donc navuga rero ko Kizito we navuga nka ya magambo Yezu yavuga ati nimwiririre we ibyera birangije kuko deje yaragije gusobanukirwa nubwo yakundaga ubuzima ku isi ni umuntu akundaga ubuzima cyane nabihamya ariko kuko yaharaniraga ko n'abandi bagira ubuzima babaho neza ariko ni umuntu rwose utarigeze atinya urupfu ubwo rero dukomeje tugana ku musozo ariko hari ikibazo numva nabaza ngewe wenda namwe mukagira icyo bitubwira ariko dusoza ngewe iyo numvise igisobanuro cy'urupfu numva Kizito yashaka gusobanura ko urupfu rutari rw'umuntu wanjye donc rwakagombye kuntera impuhwe muri ngewe ese koko mwege niko mubyumva nkawe nkurikije niko yabivuga niko yarabisobanuye icyo mbona bisobanuye kuko nawe yagize impuhwe yagize compassion ku zindi victime abandi bazize ubundi bwicanyi so mwebwe murabyumva gute mubigize ibyanyu nge niko mbyumva ubwo rero ndumva buri wese wenda twohereye kuri Philippe yagira icyo bitubwira mu magambo ahinnye tugasaba tugana ku musozo biragoye gufata urupfu rw'undi ukarugira urwawe cyangwa se ukarwumva nk'uko arwumva bitewe urwo rupfu rwo ari rwo binatewe n'amateka yawe nawe nabivuze kare Kizito muri iyi ndirimbo ye
yavuze ubwoko bwinshi bw'impfu. Hari inzira Kizito yakoze nk'umukirisitu yagezeho anayigira prinsipe z'ubuzima bwe, bituma hari intambwe atera abandi benshi yenda tutashoboye gutera cyangwa yenda tutazanashobora gutera, yuko kubona urupfu rw'undi nk'aho narwo ari urupfu rubabaje, ari urupfu utagombye kwishimira. Ahangaha ntimunyumve nabi, ntabwo ndapotre wa cynisme, ariko nugenda umuntu wiciwe akakubwira ati kanaka wanyiciye, simukunda, ndamwanga, ndetse ashobora no kuvuga ati aragapfa nabi. Ibyo bintu nabivuga we warateye iyo ntambwe yo kuharenga, uzishime ko waharenze, ariko ntuzamutera amabuye. Burya icyago gitwara ubuzima ni icyago gikomeye cyane. Gusa nk'abanyarwanda, nk'abantu, tukamenya ko nidukomeza kuguma muri urwo ruziga rw'urupfu rwo kwica, tuzaruhoramo. Ubundi mu buzima kwifuriza umuntu waguhemukiye icyiza ntabwo byoroshye, ndetse tunasubiye mu bisubizo abanyarwanda kera bahaga urupfu. Kwihorera byabagaho, hari ukwihorera, noneho utabishoboye, hari umugani mu Kinyarwanda bavuga ngo utarabona uburyo asangira n'uwishe se. Ibyo bivuga iki? Icyo bivuga ni ukuvuga ngo umuntu akwiciye uwawe, ubundi ntaho mwagombye guhurira, wagombye gukora ku buryo ahubwo umuhorera. Ariko guhora nabyo hari izindi ndangagaciro zitwereka ko ari bibi, harimo n'izo z'ubukirisitu, harimo n'izo ngizo z'uko sosiyete ishingiye ku guhora ihora mu guhora. Kuko niba wiciye umuntu kuko yakwiciye so, uwo muntu nawe yarabyaye, nawe azakwica. Nawe warabyaye, uwabyaye nawe yica uwo nguwo, muhore muri ibyo. Niyo mpamvu nubwo amateka yacu akomeye, turi abantu, hari ibyo tutazategereza ku bantu, ariko nanone nubwo ibyo ngibyo tuzategereza ku bantu nk'ibyo nakwita gukundana, abanyarwanda si ngombwa ko dukundana, ariko abanyarwanda ni ngombwa ko twubahana, ni ngombwa ko nanone gushimira iki gitabo, iyi nyandiko uvuze yasohotse, ndaza kujya kuyishaka, sur le défi de la réconciliation. Réconciliation ngewe uko nyibona na défi ifite nizihe, ni uko mu Rwanda higishwa ubumwe n'ubwiyunge, ariko tudahereye ku nkingi nyazo z'ubumwe n'ubwiyunge. Ubwiyunge ntabwo ari ukugenda ngo ufate umuntu wiciwe n'uwamwishe ngo uvuge ngo necessairement nimugende muhoberane, reka mbubakire inzu imwe mubanemo cyangwa mubane umuryango ku wundi. Oya, ubwiyunge nyabwo ni ukubwira umunyarwanda uwo ari we wese ko uburenganzira afite aribwo n'undi afite. Ni nacyo ndi umunyarwanda nyayo yagombye gushingiraho. Iyo tuvuga ngo ndi umunyarwanda, ubundi ntabwo ari nacyo cy'ingenzi, kuko buri wese arabizi ko ari umunyarwanda, aranabiharanira, aranabirwanira. Intambwe ikomeye twagombye gutera ni ukubwira undi ngo nawe uri umunyarwanda, ukamenya ko n'undi ari umunyarwanda, ukamenya ko afite uburenganzira nk'ubwo nawe afite, icyo bita reconnaissance mutuelle. Igihe atari iyo reconnaissance mutuelle,
ibindi byose byo kwigisha reconciliation nibyo nita théâtre. Urakoze cyane uko muje ku mpuhwe. Impuhwe se nubwo ari nazo Kizito yaririmbaga ari nako nawe yazikuye mu ndangagaciro za gikirisitu, kuko Bibiliya iratubwira ngo twishimane n'abishimye kandi tubabarane n'abababaye. Ukore niko kugira impuhwe, kubabarana n'abababaye. Rwose iyo mbonye umuntu ubabaye, iyo numvise umuntu wapfushije, nanjye bihita binyibutsa yuko nanjye nigeze gupfusha. Ntabwo njya kureba ngo uwo yapfushije yakoraga iki, yasaga ate, yavaga he, yajyaga hehe. Ukareba gusa akababaro kundi kakakwibutsa ko nawe wigeze kugira, ukamugirira impuhwe. Nanone na Rugamba Sipiyani yabivuzeho mu ndirimbo yita Inshuti Nyanshuti, aho avuga yuko iyo inshuti igize ibyiza murabifatanya, yagira ibibi nabyo mukabifatanya. Uko niko kubaho kw'abantu bafite impuhwe. Ni nako kuba, numva ngira ari nako kuba umuntu, kuko nicyo twahereho tuvuga urupfu. Kuri jyewe nk'umukristu, urupfu, kubaho mu rwango ni urupfu, ni ugupfa amfite uba warapfuye uhagaze. Noneho kujya mu buzima ni ukuva muri urwo rwango ukabaho nk'umuntu ufite imbabazi, ufite impuhwe, ufite urukundo. Ariko nk'uko Philippe yabivugaga, abantu ntabwo twese dushobora kujya kuri iyo ntera nk'uko Kizito yari ayiriho. Twese turi mu rugendo, ariko turagenda insigane. Hari abageze imbere, hari n'abakiri inyuma cyane. Abo rero nabo tugomba kubasanganiza izo mpuhwe, tukabasindagiza, tukagendana nabo, tukabasindagiza kugeza igihe tuzagerera aho tujya. Nubwo tutahagerera icyarimwe, ariko tukazagenda tuhagera insigane, ariko tukazashyirwa twese tuhageze. Numva rero ibyo bikwiye kuba intego yanjye, intego ya KMP, ko twese rwose tuva mu rupfu, tuva mu bugome, mu mashyari, mu guhora no kwihorera, tukajya mu buzima bw'urukundo n'impuhwe. Ndangiza gukanuka nk'umuntu yigeze kutubwira, arimo kutwigisha, avuga ati umuntu ukora ikibi ni uko aba adashoboye gukora icyiza. Aho kugira ngo mwangire ko yakoze ikibi, ahubwo mugirira impuhwe yuko atarabasha gukora icyiza, nkamusindagiza, nkamuvana ibuzimu, nkamujyana ibuntu, akaba nawe umuntu ufite ubumuntu. Ubumuntu ni nabwo Kizito atubwira nyine, nawe asa nkaho abukusanyiriza hamwe mu kugira imbabazi, impuhwe n'urukundo. Kandi nibyo na Philippe yavugaga nyine ko tudashobora kugera ku bintu icyarimwe. Numva rero rwose nabifuriza abazito mwese rwose tukajya ubuntu, tukaba abantu rwose bafite ubuntu, bafite impuhwe, bafite imbabazi, kandi barangwa n'urukundo nyarwo. Nanjye nshukirije aho ngaho. Murakoze. Kuri iyo ngingo ariyo mu kanya na Philippe yasorejeho, kandi na Dismas agize icyo ayivugaho, iyo kuvuga ati ese umuntu urupfu rw'undi warugira urwawe. Mu by'ukuri nta tegeko ririmo y'uko urupfu rw'undi rugomba kurugira urwawe byanze bikunze. Ariko nyamara hano hari agatabo nigeze kwandika kavuga ngo ubwenge burarahurwa. Nagiye mfata imigani yo mu bihugu bitandukanye nyihindura mu Kinyarwanda. Abo mu gihugu cya Rumeniya baravuze bati amarira y'undi amenywa n'uwarize. Birumvikana bihinduye mu Kinyarwanda, amarira y'undi amenywa n'uwarize. Ubundi mu Kinyarwanda twese twahuye n'urupfu, twakagombye kugerageza aho ngaho. Kizito nyine we yaraturenze, yarabyumvise. Gusa nanone mwibuke ko hejuru nigeze kubaha urugero rwa wa muntu twari tuziranye wigeze gusanga ababyeyi be babiri bapfuye. Ntabwo ushobora kumubwira ngo nabanze yumve impfu z'abandi mu gihe arimo kuririra abe. Aha rero ntabwo twebwe abanyarwanda ku bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge, ni nabyo Philippe wavuze,
ntabwo tugomba gukora ubumwe n'ubwiyunge bw'ikinamico. Ubumwe n'ubwiyunge bw'ikinamico ni ukuvuga bwa bundi bwirengagiza ukuri, bumwe mwakomeje mwese gukomozaho, butuma menya ko wowe Delphine ufite amateka yawe wanyuzemo, kandi muri ayo mateka wanyuzemo hari mwakomeye ndetse nakomeye cyane. Ko wowe Philippe Basabose amateka yawe wanyuzemo ari amateka yawe, yewe kabone n'uwakora iki n'uwashaka guhindura gute, amateka yawe azakomeza kuba yayandi. Ntabwo ubwiyunge ari ukujya kumva yuko runaka w'umuhutu ngo bamurongoranije n'umututsi, cyangwa se umututsi runaka bamurongoranije n'umuhutu runaka babashyingiye. Iryo jambo ryiza, ntabwo ari uko bashyingiwe ku gahato kugira ngo bakore videwo iza guca ahantu hose ngo dore abahutu n'abatutsi biyunze, kuko umuhutu runaka n'umututsi kazi nyiranaka, cyangwa se umututsi runaka n'umuhutu kazi nyiranaka, kuba bashyingiwe ntabwo bivuze ko ari ubwiyunge bw'abanyarwanda, yewe kabone niba banabishaka bo ubwabo nibo babibonye batyo. Aha rero nkaba nagana nyine ku musozo mvuga inti uko byagenda kose abanyarwanda tuzagera kucyo kuri ubwo bwiyunge, no kuri uko kubabarira twakomeje kugarukaho, ariko ni Kizito kutwigishije, ari uko twamenye cyangwa se twagerageje gutega amatwi no kuvuga ukuri. Kizito we yaragerageje avuga ukuri uko akubona. Ukuri nituramuka tugutwikiriye, cyangwa se nkashaka kwerekana ko ukuri kwanjye ariko ukuri kwanjye wowe ukuri kwawe ko ari ukuri kubeshya ku giti cyanjye, kandi ni uko niko Kizito yabibonaga, ntaho twaba tugana. Ubwiyunge rero buzaza imbere yacu, cyangwa se umurage wa Kizito nkaba nawuganisha no kuri iyi mvugo. Nanone ni Victor Hugo wayivuze, ni wa mwanditsi w'umufaransa, yavuze ati utazi kubabarira uwo yatsinze, insinzi ye nta kizamumarira. Utazi kubabarira uwo yatsinze, ayo ni amagambo ya Victor Hugo, utazi kubabarira uwo yatsinze, insinzi ye nta kizamumarira. Ni ukuvuga ngo yaba ari u Rwanda rw'aka kanya cyangwa se urwahise, cyangwa se n'u Rwanda ruzaza, yaba ari insinzi y'ibitekerezo, yaba ari insinzi se wenda yitwaje ibikoresho barwanisha, yaba ari insinzi y'ubwenge, ahangaha niho mvuga inti ubwenge bwa Kizito, insinzi ya Kizito ni uko yaba yaramenye kubabarira, uretse ko nta n'uwo yarwanaga nawe, ariko ni uko yashoboye kubabarira, kandi akababarira n'uwo bakagombye kuba wenda banahangana. Numva nasoreza aho. Murakoze cyane. Twatangiye kuri kino kibazo dusorejeho, twari turi kuvuga ku ndangagaciro y'impuhwe, ariko hajemo n'imbabazi. Ni byiza, ariko Faustin anakomoje ku kuri, ariko ni byose ziruzuzanya, kitafite n'ukuntu we yanazikurikiranyaga. Ariko ahangaha mbere yuko ngira icyo mbivugaho, nasubira inyuma gato kuri ku byo Basabose yavuze ibintu bikomeye, kuko nibyo dushoboye, wenda niko nabivuga, ngo abanyarwanda ntabwo dukeneye gukundana kugira ngo ahubwo dukeneye kubahana. Ariko rero Kizito yabivumbuye kera, abona ko niba koko dushaka kugera kuri bwa bwiyunge bwacu na bwa bumwe bwacu, yabivumbuye kera ko babizi ko inyigisho zose zivoma mu Ivanjiri, muri Bibiliya, ahavuga yuko ntabwo ushobora kuba wevuga ko tudashobora kwiyunga tudatanze imbabazi. Kandi bavuga ko izo mbabazi ntishobora kubaho hatari urukundo. Iyo ufite urukundo byose, ibyo nanengatse ku byo Philippe avuze, wenda mwunganire, iyo ufite urukundo byose birashoboka. Donc n'ubu indangagaciro ya mbere twagombye gushyira imbere ari urukundo, no kugira ngo tubashe kubabarirana. Noneho ariko nkagaruka wenda kuri Faustin, nkabivuze n'ibyo Faustin yavuze, koko Kizito nawe yaravugaga ngo ntabwo ushobora kubabarira. Yajyaga akunda kubaza abantu, ese koko ubu, cyangwa wanabishyira mu buzima busanzwe ugasanga ko niko ibintu bimeze, ese ushaka kubabarira umuntu, ushaka kubabarira umuntu utakubwije ukuri? Nimba umuntu yakwibye n'urugero, nabihakana, uzagira imbaraga zo kumubabarira? Donc harimo nuko ukuri ni ikintu, ni indangagaciro y'ibanze kugira ngo izo mbabazi ziboneke, za mbabazi tugize ku bwiyunge. Voilà, niko nabivuga. Mumbabarire ngaruke gatoya kuri iki cy'urukundo n'ukuri,
ntaza no kumvikana nabi ku byo navuze. Yego, ukoze cyane. Iyo mvuga nti abanyarwanda ntabwo dushinzwe gukunda, nta tegeko dufite ryo gukunda, si uko ntemera icyiza cy'urukundo gusa. Navuze nti dufashe umuntu muri kamere ye, hari aho bigora kumusaba urukundo, hari aho bigora kumusaba gukunda kanaka bitewe n'amateka yanyuzemo ayashyizwemo na kanaka. Ariko ibyo ngibyo ntibivuga ko uwagize icyo ni sinema zo kugera kuri iyo ntambwe yagize Imana, uwo nta kumutera amabuye. Tunabigarutsiye ku mateka, isomo tukura mu mateka ni iki? Hari uburyo bubiri bwo kubana n'amateka. Ushobora kubana n'amateka ugerageza kuyarenga kugira ngo atazongera kubaho ayo mateka mabi, ukanayibuka muri urwo rwego. Nibyo bita memoire exemplaire. Hari noneho no kuba ku mateka ugasa n'uheranwa nayo, aribyo bita le ressentiment. Ukavuga ngo narababaye, abandi se bababaye ibintu nkora iki ko nanjye nababaye. Ibyo ni bibi cyane. Ni nabyo uyu Kabanza yavugaga ati ubwenge burarahurwa, ati utazi kubabarira uwo yatsinze cyangwa se niyo atamubabarira ariko akamenya nawe uburenganzira bwe, sinzi uko ibikurikiraho, ariko ntabazi. Baravuga ngo insize nta kimumarira, nta kimumarira. Binagaruka kuri cya kindi umuntu nawe warokotse Holocaust yavuze, avuga ati burya le meilleur cadeau ushobora guha umuntu waguhemukiye ni ukumusanga mu nguni y'ubuhemu, kubera icyo gihe muba mubaye bamwe, nawe ubaye ruvumwa. Urakoze cyane, ndumva noneho bisobanutse neza. Reka dukurikire icyo Kristo avuga ku gisobanuro cy'urupfu, noneho tujye ku musozo. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira igana icyiza kiruta ibindi. Narabimenye ko iriya ndirimbo itumviswe ku buryo bumwe, abantu bayumvise ku buryo butandukanye. Mu magambo make, ubutumwa nashakaga gutangamo ni ubutumwa bw'imbabazi, ubutumwa bwo kugira impuhwe, ubutumwa bwo kwifatanya n'abababaye, ubutumwa bwo kwizera no gukunda Imana, n'ubutumwa bwo kugira urukundo rutagira umupaka. Impamvu mvuze kwizera no gukunda Imana, impamvu mvuze ibijyanye no kwizera Imana no kwikunda, nuko hari ibintu iriya ndirimbo abantu batigeze bumva. Inyikirizo yayo niyo burya ibumbiyemo igisobanuro cy'urupfu. Inyikirizo yayo, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira igana icyiza kiruta ibindi. Urupfu nyine ni ikintu kiba, imiryango igahungabana, abantu bakababara kuko umuntu aba agiye kubw'umubiri ntibazongera kumubona. Ariko twemera ko ari wo muryango wonyine Imana yashyizeho ku bantu bose kugira babashe kuba bayisanga. Urumva rero urupfu rufite igisobanuro kiri paradoxal, cyangwa gisa nkaho gitangaje, kuko ku ruhande rumwe birababaje cyane, ndetse nk'abantu ku rundi ruhande ni ukwizera, ni uburyo bwo kwizera, ni umuryango wo kwizera utuganisha mu ijuru. Ubwo rero muri make izo ndangagaciro nakubwiye nizo nashaka gutanga muri iyo ndirimbo: kubabarira, kugira impuhwe,
kwifatanya n'ababaye, gukunda Imana no kuyizera, urukundo rutagira umupaka, ndetse n'ubumuntu mu byo dukora byose. Ndumva aribwo butumwa bwari bukubiye muri iriya ndirimbo. Nasoza nshimira mwebwe twabanye, nkabashimira umusanzu wanyu mutanze mu izina rya Fondation KMP, turabashimira cyane, kandi nkasoza nshimira abadukurikiye, abakurikiranye kino kiganiro, kandi nkabararikira no gukomeza gukurikirana ibindi biganiro biri imbere muri iminsi yo kwibuka. Birakomeje, bikomeze gutambuka, n'ibizatambuka ejo. Turabararikira gukomeza kubikurikirana. Mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha, mugire amahoro.